Hano ni mu kibuga cy'imirwano muri Ukraine ni ku mugabane w'u Burayi. Hano tugiye ni Militipolo. Tubanze turebe ingabo za Ukraine ukuntu zasakiranye batanye mu mashati bimwe bikomeye cyane n'iza ba Rusia. Aho barwaniye rero nkuko tubibona mu kinyamakuru Global ndetse na Moscow. Yes, ndagusuhuje na none ngo ikaze kuri RwandapaparazziTV ni very frank nkuko bisanzwe. Ikaze kuri mwese abo tugiye kubana namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje. Nizere ko mwese mwamaze kuba muri hafi hano mufite inyakiramajwi zanyu kugira ngo tubane mu makuru atari hivumbi tubagezaho vuguta makuru atari hivumbi aca kuri RwandapaparazziTV televiziyo imwe rukumbi gusa ikugezaho amakuru yizewe kandi utapfa kubona buri hantu hose. Niko bimeze. Niba mwese mutaradukubita subscribe mwaba muturira mu mibare kandi mwakagombye kuba mwarabikoze vuba na bwangu, dukubitire subscribe yikande wahungaho vuba na bwangu twigire mu makuru ko gutinda kandi mubizi neza ko tubemera. Niko tubu twagiye mu makuru. Ntabwo dushaka gutinda, reka twihute cyane tujye Militipolo. Hano ni mu kibuga cy'imirwano muri Ukraine ni ku mugabane w'u Burayi. Hano tugiye ni Militipolo. Tubanze turebe ingabo za Ukraine ukuntu zasakiranye batanye mu mashati bimwe bikomeye cyane n'iza ba Rusia. Aho barwaniye rero nkuko tubibona mu kinyamakuru Global ndetse na Moscow babisubiyeho bagaragaza ukuntu aba Rusia bamaze iminsi baraje mu gice cyitwa Vesle. Ahangaha Vesle ni urebye neza ni mu majyaruguru ya Militipolo. Usa n'uwenda kwegera aho Kherson ndetse na Militipolo bigabanira. Ahangaha niho rero habaye isibaniro ni mu majyaruguru kabisa, usa n'ujya ku mugezi kuri uyu mugezi wa Dinpro. Rero ahangaha habaye imirwano yatangiye hafi saa kumi z'ijoro. Barakomeza barimo bagigirana kugeza hafi mu masaa tanu y'amanywa barimo barwana. Ikigaragara cyo nuko amakuru atugeraho nuko aba basirikare bari, nkuko nari nabibabwiye mbabwira yuko hari abasirikare benshi b'Abarusiya bari kurundwa hano muri uyu mujyi wa Militipolo. N'ubu ngubu biragaragara yuko aba ngaba barimo gushaka ahubwo kwerekeza muri iyi ntara ya Kherson. Narabivuze niba mubyibuka, narababwiye nti nyamara aba basirikare bari kurundwa hano hafi n'inkengero za Kherson bakabashira hano Militipolo. Ntibirashoboka cyane yuko bashobora kuba nabo bashaka gushoza intambara noneho bakazatangira kwinjira muri Kherson bayifata igice kimwe, akagari, umurenge, bagenda bakubita bunyi bunyi kugeza bongeye kwisubiza Kherson. Ikinyamakuru Global cyabitangaje neza kivuga yuko kuva ahantu hitwa Yakamivuka ukazamuka ahitwa Vasle ugahita ukomeza neza uri hafi kwegera umugezi wa Dnipro ahitwa Mykolivka. Ahose urebye ni muri Militipolo, ariko aho hose hari ingabo z'Abarusiya ndetse ubona ziteguye guhita zikomeza nanone imirwano mu gihe icyo ari cyo cyose zerekeza kuri iyi ntara, muri iyi ntara ya Kherson. Rumva, ntabwo muri iyi ntara haherukaga ikintu cyitwa intambara, ndetse na hano muri Militipolo nta ntambara yaherukaga habe. Abaturage baho basaga n'abari bamaze gusa n'abibagiwe ibintu bibomborekana, amasasu, amagerenade ntabwo babiherukaga, ahubwo batunguwe no kumva mu ijoro ryakeye bumva imbunda zivuga cyane, ndetse ku ruhande rwa Militipolo, ku mbega muri Militipolo ntabwo iyi mirwano yari iri mu mujyi wa Militipolo, ahubwo yari iri hafi naho Militipolo igabanira ndetse na Kherson wazamuka ruguru ku mugezi wa Dnipro. Aho ho rwose hari habaye nk'isibaniro, bigaragara yuko ahubwo bashaka kuba barwanye
abasirikare b'aba Rusiya barimo bashaka kwambuka uyu mugezi wa Dinpro barebe uko bakwinjira ku butaka bwa Ukraine. Aha rero naho habaye isibaniro, ariko mu bakora tugeraho atari kivumba avuga yuko abarusi icyo bashakaga kugeraho nta na kintu na kimwe baba bageze babasha kunyeganyeza ku basirikare bari hano baba barinze uyu mugezi wa Dnipro ndetse n'abandi barinze mu bice bya Kherson bihuza Militipolo na Kherson. Hose nta hantu na hamwe abarusi bigeze babasha kuba hari icyo bageraho cyangwa byibuze kuvuga ngo bashyiguye ingabo z'abanya Ukraine. Nta n'umubare ugaragara yuko hari abasirikare baba bahakomerekeye cyangwa bapfuye ku mpande zose. Aya makuru yo ntabwo turaba kuyabona niba koko mu gihe basakiranaga, ariko nta muntu n'umwe turabona wabashije kuba yahasize ubuzima nk'uko tubibona. Uyu nguyu ni meya wa Militipolo, nawe yavuyeyo araza abasha gutangariza ikinyamakuru The Reasons, ababwira yuko mu ijoro aribwo babashije kumva imbunda nyinshi zirimo zisakuza cyane ariko mu nkengero za Militipolo. Ni ukuvuga ngo ntabwo ari mu mujyi wa Militipolo, ahubwo ni mu nkengero za Militipolo sanugana aho Kherson igabanira na Militipolo. Niho rero humvikanaga imbunda ziremereye ndetse n'ibisasu biremereye. Nta nzu yarashwe muri Militipolo, yewe nta no kuvuga ngo hari ikindi kintu gikomeye cyane cyabaye muri iyi ntara ya Zaporizhia. Murabizi ko Militipolo ntabwo ari intara. Bamwe hari abashobora kumva Militipolo tuyivuga bakibaza ko ari intara. Oya, ni intara ya Zaporizhia ariko ifitemo umujyi witwa Militipolo. Ubwo ndibaza hari ako ngako mugasobanukiwe. Reka noneho twihute tubanze turebe mu bindi bice nabyo byakomeje kugenda bivugwamo imirwano, turebe ukuntu bimeze. Amerika ndetse na Israel aravuga bati aba ngaba n'ubundi bari basanzwe babizi yuko imyiteguro turi kwitegurira bo. Byanze bikunze nta wundi muntu dushobora gushinja ibi bitero, nta wundi ni Israel ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika nibo babashije kutugabaho ibi bitero. Ntabwo dushidikanya habe na gatoya kuko nibo bantu duhora duhanganye muri kano gakino. Gusa nubwo ibi byose babitangaje, ntabwo Israeli cyangwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika bari bagira n'ikintu na kimwe bavuga kuri ibi bitero bigabwe ku ngabo za Iran ziri muri drills mu nyanja ya Mediterranean ndetse n'iya Oman Sea. Iyi ngi murayizi nayo babwiyeho ko ari inyanja ya Oman, nayo aba bagabo bari bafunze inguni badashaka n'umuntu n'umwe utarabukira muri iyi nyanja kubera imyitozo yabo y'iminsi itatu. Birashoboka yuko bashobora kuba bashatse guprofitira abohereje izi drone. Impamvu zitabashijwe kuraswa ngo bivugwa yuko zishobora kuba zari ziri kure cyane, ariko kandi nuko byari bimeze kose nubwo zaba ziri kure cyane kugira ngo zibashe kurasa zihamye ku bikoresho bimwe bya Iran bari bari gukoresha muri iyi nyanja ya Mediterranean na Oman Sea. Ni ikibazo gikomeye cyane, nabo ubwabo ntabwo babashije kumenya izi drone genda ngo zaturutse hehe, uretse ko zije zikabagabaho ibitero. Mu byo bagerageje kwirwanaho ni ubudrone bubiri ngirangahari bashoboye gukubita, kandi nabwo bwahise bugwa mu nyanja ya Mediterranean ku buryo ngirango batigeze babasha no kumenya ngo izi drone zavuye he. Niba ari mu Bwongereza cyangwa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyangwa se no mu kindi gihugu, ntabwo bigeze babasha kumenya ngo zivuye hehe. Gusa icyo bavuze ndetse babwiye n'ibinyamakuru byo ku isi bitandukanye, bavugaga yuko bagabwe ibitero by'amadrone barimo gukora drills. Ati kandi twasaga n'ababikekaga kuko twamariye gutanga itangazo turi kubwira ko iyi mihanda yose yo muri Mediterranean ndetse imyinshi yari isanzwe ari nyabagendwa, twababwiye yuko tubaye tuyihagaritse iminsi itatu ndetse tubimenyesha n'amahanga yose. Rero nyati bishoboka kuba yenda harimo ababyumvise nabi cyangwa bakabiprofitiramo bakaba aribwo bashatse kugira ngo batugabeho ibitero. Ministry of Defense ya Iran iravuze iti byanze
bikunze turakora ubushakashatsi bwacu nitumenya neza igihugu cyatugabye ibitero turi muri drills byanze bikunze bibiza gukurikira imana n'ibizi ndetse bakomeje bavuga ko byanze bakeka n'ugukeka Israel ndetse na leta z'ubumwe za Amerika abantu benshi cyangwa ibihugu byinshi bigiye bikora madrills ariko bitagabwaho ibitero ntabwo turamenya neza impamvu ki ibi bitero byagabwe kuri Iran kandi ubwo Rusiya ndetse n'Ubushinwa nabo bari bamaze hafi nk'iminsi nk'itatu cyangwa ine barangije izabo kandi nta muntu n'umwe wigeze ubasha kubagabaho ibitero aho bakoreraga madrills yabo aha rero niho habera urujijo bakavuga bati gute se bishoboka yuko Iran ishobora kuba ariyo yagabwaho igitero kandi n'ibindi bihugu bimaze iminsi bikora madrills ntihagira umuntu ubigabaho ibitero kandi nabo bakaba bazikoreraga mu mazi rero ntabwo biramenyekana neza impamvu ki Iran yaba ariyo igabwe ibitero vuba na bwangu nito kibona iyo nkuru muri Moscow bo bavuga muri moscow.com bo bavugaga ko ibi bitero bishobora kuba byavuye muri Syria bikaba ari byo byashoboye kuba ari byo izi drone zavuye muri Syria zikaza guhungabanya umutekano wa Iran nyuma yuko bari bafite amakuru yuko bari gukorera mu nyanja ya Mediterranean ni ya Oman si ahangaha rero niho rwari ruzingiye ariko amakuru dufite amakuru ikinyamakuru gisohoye cyahamyaga ijana ku ijana yuko bitero bishobora kuba byaturutse mu gihugu cya Syria ariko Iran ibi ntibikozwa iravuga iti ntabwo Syria ifite izi air ntabwo ifite izi drone za karundura za kabuhariwe ntabwo bishoboka izi zavuye muri Israel cyangwa muri leta z'ubumwe za Amerika ati bati za Syria zose bafite turazizi ntabwo zifite ubushobozi bwo kuba zarekura mizayiro ikarindigwa ku mato yacu ibikoresho bimwe bigiye bikomereka aho ngaho muri iyi nyanja bimwe binaguye no mu mazi ku buryo ibyo bari bajyanyemo ndetse nk'amato bari barimo gukoresha bayashizeho imbunda barimo bagenda bakora training amwe barayakubise abasha no kubaguye muri iyi nyanja ya Mediterranean gusa ku ruhande rwa Oman si ntabwo bigeze badutangariza ko hari igikoresho cyabo cyaba cyakubiswe ariko ngo naho ubu drone nabwo bwahageze bugerageza kugenda bunekaneka buri mu kazi kose ibinya hano niho bahera bavuga ko ibi byose byakozwe na leta z'ubumwe za Amerika buryo ibihangange bihora bitinyana nta wamenya ngo ibi byose biba biterwa n'iki gusa icyo nkubwiye cyo ibihangange bihora bikekerana amabinga umwe akabwira mugenzi we ati ndamutse nkubiswe hano cyangwa nkatakwa hano waba yanteye yaba ari uyu nguyu wasanga koko ari byo nta wamenya reka dutegereze turebe izindi nkuru zizasohoka nk'ejo tuzarebe icyo bari kuvuga gusa Iran ibabajwe cyane n'ibitero bigabweho ndetse bakaba banafashe n'umwanzuro wo kuba bagiye gusoza izi drills baburaga umunsi umwe ngo babashe kuba aribwo basoza drills zabo bari barimo ngayo nguko rero reka twiruke turebe n'ahandi mu bindi biri kuvugwa kuri iyi si ya Rurema.